Yesu ashimwe. Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana bane namwe. Turabashimiye uburyo mudukurikira, uburyo mugenda muduha ibitekerezo umunsi ku munsi turababona. Imana y'amahoro nibaho umugisha. Uyu munsi dushimiye Imana itwongereye umunsi wo kurama, ikaba ikiturinze muri ibi bihe bikomeye. Dushimiye Imana rero yuko namwe ikomeje kubarinda. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Nagira ngo twongere tuganire ijambo ry'Imana uyu munsi. Imana ishyize ku mutima. Turi busome mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana igice cya 3. Turasoma duhereye ku murongo wa 16. Twumve icyo ijambo ry'Imana rivuganye natwe. Imana ishimwe cyane. Hari ijambo rivuze ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane yatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo urukundo Imana yadukunze rurakomeye. Ijambo ry'Imana, umutwe w'ijambo tugiye kuganiraho uyu munsi riravuga ngo urukundo Imana yadukunze rurakomeye. Imana ishimwe cyane. Aya ni amagambo yanditswe na Yohana. Uyu Yohana ni mwene Zebedayo. Yari afite umuvandimwe we witwaga Yakobo. Bose bari abigishwa ba Yesu. Hanyuma rero uyu Yohana yanditse ibitabo bigera kuri 5. Yanditse ubutumwa bwiza, yandika n'igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana, arangije yandika n'inzandiko 3. Aha rero dusomye yanditse uyu Yohana yabonye Yesu mu buryo butandukanye n'ubwo abandi babonyemo Yesu. Kuko mu ntumwa cyangwa se mu banditsi b'ubutumwa bwiza, buri wese afite uburyo yagiye abona Yesu. Matayo yamubonye nk'umuntu kubera ko yaranamuvuze avuga n'igisekuru cye, agaragaza neza yuko ari umuntu. Hanyuma Mariko nawe agiye kumuvuga, amuvuga nk'umuntu ariko avuga ko ari umuntu w'umunyambabazi. Luka nawe agiye kumuvuga, amuvuga nk'umuntu ariko w'umukozi. Hanyuma rero Yohana we agiye kumuvuga, amuvuga neza, amuhera uhereye mbere na mbere, arandika aravuga ngo mbere na mbere hari hariho jambo, kandi jambo yari Imana, kandi jambo yahoranye n'Imana. Mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Imana ishimwe cyane. Bivuze ngo uyu Yohana niwe wahishuriwe Yesu kurusha abandi, kubera yuko we yamuvuze neza, amugaragaza nk'Imana, amuvana mu gisekuru cy'abantu, amuvana mu byo abantu bari bibwiraga n'ibyo bamushyiragamo, ahubwo amugaragaza nk'Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Yandika rero ahangaha mu butumwa bwiza niho yandika iri jambo rikomeye. Aravuga ngo yandika muri ubu butumwa bwiza mu bice 3. Aravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Biravuze ngo umuntu wizeye umwana w'Imana, umuntu wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, nta yindi tike yindi aba akeneye, ahubwo niyo tike yonyine ituma umuntu ahabwa ubugingo buhoraho. Iyo umuntu abaye umwana w'Imana biba bisobanuye ngo avutse ubwa kabiri, kandi yamaze kuvuka ubwa kabiri, amaze kubyarwa n'Imana, abahawe ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Twifashishije amagambo dusanga mu gitabo cya mbere cya Samweli mu bice 18, duhereye ku murongo wa mbere tuhasanga inkuru z'umugabo witwa Dawidi na Yonatani. Dawidi na Yonatani uburyo bakundanye, bagakundana urukundo rukomeye. Iyo usomye uhereye ku murongo wa mbere hari amagambo avuga ngo nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli, umutima wa Yonatani uherako uba agati gakubiranye n'uwa Yonatani. Imana ishimwe. Ni ukuvuga ngo ukomeje ugasoma hepfo, ntabwo nkomeje gusoma ariko nawe uzisomere. Ni inkuru zivuga uburyo Dawidi yakundanye na Yonatani, bagakundana urukundo rukomeye, bagakundana urukundo. Bibiliya yambwiye ngo nuko Yonatani akunda Dawidi nk'uko yikunda, ngo arangije yikuramo umwitero we awuha Dawidi, ngo arangije yikuramo n'umukandara we arawumuha, ngo arangije afata n'inkota yari afite arayimuha. Ibyo byose byari bifite ikintu bisobanura. Bibutse ko isezerano rya kera iyo turisomye byagaragazaga ibishushanyo cyangwa se byari ibintu byerekana ibizaba mu isezerano rishya. Uru rukundo rwa Dawidi na Yonatani iyo urusesenguye neza cyangwa se ugasobanukirwa neza, usanga ari urukundo rugaragaza uburyo Imana yadukunze.
twasomye ijambo rivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Ni ukuvuga ngo Imana yiyambuye umwana wayo w'ikinege, yiyambuye ikintu cy'agaciro, irangije igihe twebwe abantu kugira ngo tubashe kubona ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo uru rukundo rwa Dawidi na Yonatani ikintu rwashushanyaga cyangwa rwavugaga, rwagaragazaga uburyo Imana iziyambura umwana wayo w'ikinege ikamutanga. Ngo Yonatani yakunze Dawidi agera ku rwego yiyambuye ibyakabaye bibi byiwe nk'umwana w'umwami, arangije abihereza Dawidi, kandi Dawidi atari uwo mu bwoko bw'abami, Dawidi ntacyo yari akwiriye kuba cyo, ariko kubera ko byari igishushanyo cy'ibizaba, kwari kugira ngo tubone yuko Imana izadukunda, ikadukunda atari uko hari ikindi duciye, ikadukunda atari ukubera yuko turi ubwoko runaka, ahubwo ikadukunda kubera yuko ibona ko dukwiriye gukundwa nayo. Imana ishimwe cyane. Bibiliya yavuze rero ngo nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli, umutima uhinduka agati gakubiranye n'uwa Yonatani, ngo bituma Yonatani amukunda cyane nk'uko yikunda. Imana ishimwe cyane. Ngo yiyambura umwitero we, ngo arangije yiyambura n'umukandara we, ngo yiyambura n'inkota yari afite, ngo byose abihereza Dawidi. Ngo Dawidi arangije uhereye uwo munsi ntiyongera gusubira kwa se, ngo ahubwo aguma mu rugo rwa Sawuli. Byari bivuze iki? Byari bivuze ngo iyi Imana imaze kudukunda ikaduhereza umwana wayo w'ikinege, akaducungura ku musaraba, tugahinduka abana b'Imana, ntabwo twongera gusubira hahandi twahoze, ahubwo tuguma mu rugo rwa Data. Imana ishimwe cyane. Rero nagira ngo mbabwire bene Data, urukundo Imana yadukunze ni urukundo rukomeye, ni urukundo tutabasha gusobanura twebwe nk'abantu, ni urukundo umuntu atabasha kuvuga ngo umuntu abashe kugera ku ndunduro yarwo cyangwa se abashe kugaragaza uko ruri. Ariko icyo nagira ngo mbabwire ngo urukundo Imana yadukunze ni urukundo rukomeye, urukundo rwatumye Imana itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umuntu wese uzamwizera atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Nagira ngo nkubwire wowe unkurikiye, nkubwire ngo nta kindi kintu usabwa. Icyo usabwa ni ukwizera umwana w'Imana, ukemera ko yabambwe ku musaraba ku bwawe, ukemera ko yababajwe ku bwawe, ukemera ko imibabaro yose yahuye nayo ari ku bwawe, warangiza ukamwakira nk'umwami n'umukiza, yarangiza akakubera umucunguzi, yarangiza akaguha ubugingo buhoraho, ugahunga umujinya uzarya abanzi b'Imana. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Natinze rero nagira ngo dusenge Imana. Nawe unyumvise cyangwa se uri kunkurikirana muri uyu mwanya, nagira ngo dufatanye gusenga Imana, twinginga Imana kugira ngo duhishurirwe, imitima yacu ihishurirwe, tumenye uru rukundo Imana yadukunze rurenze uko umuntu yarumenya, rurenze uko umuntu yarusobanukirwa, rurenze uko umuntu yaruvuga. Uru rukundo tubashe kurumenya, tubashe guha agaciro amaraso yamenetse ku musaraba. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Nagira ngo dusenga n'Imana. Wowe uri kunkurikira muri uyu mwanya, winginga Imana, ubaze Imana ngo mbese izina ryanjye nanjye ryaba ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu. Mana, turagushimiye kubw'ijambo ryawe. Shyigikira abantu bakurikiye iri jambo, kandi umwuka wera akomeze kurisohoza mu bantu bose baryumvise, ribashe gukora icyo ritumye muri uyu mwanya. Turagushimiye rero, ngaho komeza ubane natwe, komeza udushyigikire, komeza kubana natwe muri ibihe bikomeye, muri ibihe bigoye abantu bari mu rugo, muri ibihe bigoye abantu babuze inzira, muri ibihe bigoye abantu bashobewe. Ongera ubibutse ko urukundo wabakunze rutarangiye kubera yuko nubwo bimeze bityo ariko uracyadukunda. Ngaho komeza ubane natwe, komeze kutugirira neza. Humugisha umuntu wese ufashe umwanya wo gukurikira iri jambo, kandi umuntu wese Mwami ukeneye ineza yawe yibone. Turagushimiye kuko byumvise, kandi turagushimiye kuko ubikoze. Cyubahiro nigikomeze kuba icyawe mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane. Amen.